L'ultima data, Namana, Naron Tifu, Amena. Shalom, Christ Yesu akuzwe. Turi kuwa gatandatu, tariki ya makumyabiri na gatatu, ukwezi kwa cyenda, bibiri na makumyabiri na gatatu. Turahimbaza Mutagatifu Padiri Pio, Konstanti, na Rini. Abyiza, abazina babo, bifurije umunsi mwiza. Wa gatandatu kandi ni umunsi twahariye umubyeyi wacu Bikira Mariya. Twongere tumurebe uwo mubyeyi waje iwacu kibeho, tumusure, tumutege amatwi kandi icyo atubwira tugikore. Nta kindi cyamuzanye mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose ni ukudukundisha Yezu. Bikira Mariya wari na Yezu abahaganje. Turazirikana isomo rya mbere mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Timoteyo mu twa gatandatu umurongo wa cumi na gatatu kugeza ku cumi na gatandatu. Mbona mutima yanjye mbigutegekeye imbere y'Imana ibeshaho byose n'imbere ya Kristo Yesu wabaye umuhamya uhebuje w'Imana imbere ya Pontiyo Pilato, wite ku mategeko, ukomeze kuba umuziranenge n'indakemwa kugeza ku munsi wo kwigaragaza k'Umwami wacu Yesu Kristo. Bavandimwe, aya magambo ya Pawulo arakomeye, ati mbigutegekeye imbere y'Imana. Mu by'ukuri ibyo Pawulo abwira Timoteyo ntabwo ari we ubyitumirije, ahubwo ni ibyo yumvanye Nyagasani, ni amategeko yakiriye we ubwe kandi amategeko amubeshaho we ubwe. Burya iyo ubwira abandi ibintu utemera ntabwo bibageraho, iyo bitagufasheho ntibibageraho. Niyo mpamvu mbere yo kubwira abandi ibintu runaka banza wisuzume urebe niba wowe ubwawe ubikurikiza, kuko nuba ubikurikiza nta nubwo uzagira amagambo menshi yo kubibategeka. Pawulo rero kuko yarangije kwigarurirwa n'Imana mu buzima bwe bwose, niyo mpamvu adafite ipfunwe yo kubwira Timoteyo ngutegekeye imbere y'Imana ngo wite ku mategeko. Nyarutse kujya kuganira n'urubyiruko, umwe mu bajena arambwira ati rero Maseri, ubungubu mfite ikibazo. Sebeneze gute? Ati ubungubu iyo uvuze mu rundi rubyiruko ibintu byo kubanguriye isugi baguhindura igicucu ugahinduka umuntu wasigaye inyuma. Ahasigaye rero njye nahisemo kujya mbibaho nicecekeye. Bavandimwe, amategeko y'Imana twarayishe ku buryo tugera ahantu twumva ko no kuyica ari byo byemewe. Ubusambanyi buremewe, abisugi basigaye inyuma ni injiji, ni abaturage, ni ibigoryi, ngo umukobwa w'isugi wabo wabaroga, ngo nyina abaroga cyangwa uwaba ari abapfumu. Bavandimwe, iyo myumvire icisha bugufi amategeko y'Imana ni imyumvire ya sekibi. Hari indangagaciro z'umukirisitu zirimo gukurikiza amategeko, kandi amategeko y'Imana nta na rimwe rijya riba rita agaciro, nta na rimwe riba expired. Amategeko y'Imana uko Imana yatwigishije ahora agomba kubaha, ntahinduka, ntabwo ari ay'abantu. Rero nawe wite ku mategeko, ahubwo se urayazi? Abantu bamwe ntibakimenya n'amategeko y'Imana. Reka uyu munsi ngusabe wige amategeko y'Imana, kuko ntiwakurikiza icyo utazi. Menya amategeko y'Imana, menya icyo Imana yavuze ugikurikize, kuko mbere yo kugira ngo uyakurikize uzabanza uyamenye, uyabike mu mutima, uyagire ibintu by'agaciro bituye muri wowe, hanyuma ubikurikize, uyakurikize nk'uko Timoteyo yayahawe kugira ngo amuyobore. Wite ku mategeko, ukomeze kuba umuziranenge. Bavandimwe, ese turi abaziranenge? Hari igihe twambara neza umuntu rwose akiyitaho. Murebe amafaranga abantu bakoresha biyitaho inyuma,
amafaranga abantu bakoresha basokoresha imisatsi, bogesha inzara, bajya muri sauna, bajya muri piscine, bajya muri resitora, bajya kwiga iby'imirire, bavandimwe. Murebe ibintu dukora byose biri inyuma, ariko urebe imbaraga dushyiraho twitunganya mutima. Usaba penetensiya ntabwo birihwa. Nta mupadiri waka amafaranga yo gusaba yo gutanga penetensiya, ariko se ujyayo kangahe? Nta mupadiri waka amafaranga yo kugira ngo ujye gushengerera, ariko se ujyayo kangahe? Kujya mu misa, kujya gusenga, kujya mu rusengero, nta muntu ubikwishyuza, ariko se ujyayo kangahe? Ariko kureba umupira urabiriho, kujya muri pisine urariho, kujya muri sauna urariho. Bavandimwe, hari igihe iby'umubiri tubiha agaciro tukibagirwa iby'umwuka, maze ugasanga roho zacu zarwaye bwaki, zaragwingiye. Wite ku mategeko, uwo muziranenge n'indakemwa kugeza ku munsi wo kwigaragaza k'Umwami wacu Yesu Kristo. Kuko rero igihe cyagenwe nikigera, azagaragazwa n'Imana nyirihirwe na mugenga wa byose umwe rukumbi, Umwami w'abami n'umutegetsi w'abategetsi, yo yonyine yihariye ukudapfa, igahora ituye mu rumuri rudahangarwa. Ntihagire umuntu n'umwe waba warayibonye cyangwa se ngo ashobore kuzayibona bibaho. Niharirwe icyubahiro n'ububasha ubuziraherezo. Ubwo rero dutegereje wa munsi, twitunganye, duhore turi abaziranenge, duhore turi indakemwa, ku buryo aho Nyagasani yaduhamagarira hose twagenda tudasita ibirenge. Turi muri iyi si, turi abacumbitsi, ari wowe ari jyewe, nta cyemezo dufite cyo kuzaguma kuri iyi si. Ubwo rero turi abagenzi, tubeho twitunganya kugira ngo Nyagasani umunsi wose yaduhamagarira tuzagende, kandi tugende tumwizihiye. Turazirikana Zaburi ya 99, nimusanganize Uhoraho impundu z'ibyishimo, umutima wawe, umubiri wawe, byose bihore birangamiye gusanganira Yesu Kristo. Ifunji ntagatifu yo turayisaba kwa Luka mutwa 8 umurongo wa 4 kugeza ku 15. Muri icyo gihe abantu benshi bamaze guterana baturutse mu mijyi yose bamusanga. Yesu ababwira uyu mugani ati uwibiki yavuye iwe ajya kubiba imbuto ye. Igihe abiba imbuto, zimwe ziva iruhande rw'inzira barazikandagira, n'inyoni zo mu kirere zirazirya zose, izindi zigwa mu mabuye zimaze kumera ziruma kuko zabuze amazi, izindi zigwa mu mahwa amahoro akura arazipfukirana, izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zera imbuto kare ijana. Amaze kuvuga atyo atera hejuru ati ufite amatwi yo kumva niyumve. Wowe se mu mutima wawe hameze gute? Hari igihe tujya mu ngoro y'Imana ariko ntabwo twese tugenda dufite umutima umwe. Hari abajyayo bafite gahunda, bafite gahunda. Hari abajyayo kugira ngo babone aho bajya, hari abajyayo kugira ngo bigaragaze, kwifotoza. Uyu munsi ngo ni ukwifotoza. Hari abajyayo kuko abandi bagiyeyo. Umutima wawe ni gute ijambo ry'Imana rigusanga? Wiruka se kwicuza ibyaha? Reka da. Waraye mu kabari? Hari n'abantu babyuka mu gitondo baraye mu kabari bakajya mu misa cyangwa mu rusengero. Hari abarara batongana n'abagore babo cyangwa abagabo babo bakabyuka bajya gusenga. Hari abarara biba cyangwa bibisha abandi cyangwa baroga. Hari abantu baretse kumbwira bacuruza ibirozi, ku buryo umuntu ajya mu iduka ryabo yagura ikintu runaka akavayo yataye ubwenge. Hari abacuruza imiti ngo abagore banywa
bagahita bareka abagabo babo cyangwa abagabo bakareka abagore babo. Ibyo byose ni ibintu sekibi akoresha abantu, ariko ntababuze kujya mu ngoro y'Imana. Iryo jambo bumva rero ntirishinga imizi muri bo. Bavandimwe, twese twiruka tujya mu ngoro y'Imana, ariko abumva Imana ni bake, bafite bwa butaka butohagiye burimo ifumbire ni bake. Wowe uhagaze uti isuzume, nturebe iby'abandi kuko n'ibyawe utarabitunganya. Abigishwa rero baramubaza bati, se uwo mugani ushatse kuvuga iki? Nabasubiza ati, mwebweho mwana we, kumenya amabanga y'ingoma y'Imana nk'uko natwe uyu munsi twabihawe. N'abandi bo babwirwa mu migani kugira ngo barebe, woye kubona, wumve, woye gusobanukirwa. Dore rero icyo uwo mugani uvuga. Imbuto ibibwa ni ijambo ry'Imana. Ameze nk'imbuto zaguye iruhande rw'inzira, nabumva iryo jambo, hanyuma Sekibi akaza akarikura mu mutima wabo agira ngo batamwemera bagakira. Twese tuzi abantu bumva ijambo ry'Imana ariko yasohoka, ariko buriya padiri abavuga ibiki? Biriya se ninde wabikurikiza? Umuntu akaba avuye kumva ijambo ry'Imana ariko agataha ahakana. Abameze batyo ntabwo bemera rya jambo. Sekibi ahita arikura mu mutima wabo kugira ngo batemera bagakira. Abameze nk'imbuto zaguye mu mabuye, nabumva ijambo ry'Imana bakaryakirana ibyishimo, nyamara ntiribacengeremo ngo ribashingemo imizi. Nabemera by'akanya gato, ibishuko byaza bagahita bacika intege. Hari umuntu aherutse kuza kundeba kambwira ati, Masere kose mfite ikibazo, uwo mugabo wanjye tujyana gusenga akansaba imbabazi, namara kuzimuha agahita ajya kurara ku mugore mushorekeye. Mutekereze, umuntu amaze gusaba imbabazi, amaze kwihana rwose, yarize yapfuye, ariko ahise agenda. Bavandimwe, hari abantu babayeho gutyo, bicuza akanya gato, ariko umutima wabo wararutse, umutima wabo uziritse ku cyaha runaka. Bene abo bantu bakwiye gufashwa, kuko hari impamvu zituma ijambo ry'Imana ridashinga imizi muri wowe. Hari abameze kandi nk'imbuto zaguye mu mahwa, nabumva ijambo ariko inihibikana n'ubukungu n'amaraha y'isi bikabapfukirana bikababuza kwera imbuto. Ugasanga umuntu yatwawe umutima n'iby'isi. Yewe, hari n'abatabona umwanya wo gusenga kubera akazi kenshi. Wasanga no ku minsi y'icyumweru uba wicaye mu biro. Hari imirimo myinshi isigaye ikorwa ku cyumweru, abantu bashimbuje Imana. Niyo mpamvu abantu batabona n'umusaruro, nuko bahigitse Imana bakayisimbuza iyo mirimo. Ntabwo uteze gutera imbere bibaho wibagirwa Imana. Nubwo wagira akazi kenshi, jya ubanza Imana, kuko imirimo itarimo umugisha ikuzanira imivumo. Bavandimwe rero, ariko ngo hari n'abameze nk'imbuto zaguye mu butaka bwiza, ngo ari aho nabumva ijambo ry'Imana bakaryakirana umutima ukeye kandi mwiza, maze bakera imbuto nziza babikesha ubudacogora bwabo. Hari abantu biziritse ku Mana, bapfa, bakira, bababara, bakwishima, bakomera ku Mana. Imana ibaha imbaraga, kandi nawe ujye muri abo ngabo bagira umwete mu by'Imana, bakizirika ku Mana uko byaba bimeze kose. Nyagasani aguhe imbaraga, akwiyereke, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.